mbere byari ukubereka ko mu misoro isanzwe ya leta twageze ku ntego ku rwego rw'ijana na rimwe n'ibice birindwi ku ijana nari nabinyuzemo gakeya harenzeho miliyari 18 n'ibice bitanu ku ijana ubwo ni mu mwaka w'ingengo y'imari watambutse hanyuma ku misoro y'inzego z'ibanzeho tugera ku ntego ku kigero cya 69 n'ibice bitatu ku ijana iyi misoro tuyikusanyiriza inzego z'ibanze ni inshingano twahawe ariko mu by'ukuri ni imisoro dukusanya igasubira mu maboko y'inzego z'ibanze wajya kuri slide ya kabiri ahangaha nashatse kugaragaza ishusho y'uburyo imisoro y'inzego z'ibanze twagiye tuyikusanya mu myaka itandukanye mu turere dutandukanye ariko no mu mujyi wa Kigali nkashaka no kugaragaza kuri own revenues kuri budget y'akarere cyangwa y'umujyi wa Kigali contribution ni kangahe iyo urebye rero usanga muri rusange contribution ku misoro kuri budget ya buri karere ubwo tubirebeye ku rwego rw'umujyi wa Kigali murabona ko byagiye bizamuka uretse mu mwaka wa 2022-2023 tutaranasoza neza niho bigeze kuri 15% ariko iyo urebye hagiye habaho kuzamuka bivuye kuri 22.7% bigeze kuri 27.5% ku mwaka wasoje wa 2021-2022 ibi rero bikatugaragariza ko mu by'ukuri kuri budget ya buri karere n'iy'umujyi wa Kigali hagenda habaho iyo iyo contribution y'imisoro ari nabyo bituma twigira kubera ko imisoro ibyazwamo bya bikorwa byose dukeneye uru ruhare rero rukaba atari uruhare rutoya mu bigaragara bikaba bityo bivuga ko mu by'ukuri imisoro irakenewe kugira ngo bije y'akarere cyangwa y'umujyi wa Kigali ibashe kuba finance twakomeza iyi slide rero nayo ishaka kwerekana buri musoro buri bwoko bw'umusoro n'amahoro bifite uruhare ruhare kuri revenue za karere cyangwa z'umujyi wa Kigali ubwo ndafatira hamwe muri rusange ku mujyi wa Kigali rero iyo turebye rental income tax murabona ko igenda yiyongera cyane kurusha na property tax cyangwa se public cleaning fees n'ibindi bisigaye murabona ko fees zo zifite contribution ntoya cyane ku myaka itandukanye hariya hari ubururu no mwaka wa 2019-2020 ibara rya orange ni no mwaka wa 2020-2021 yego urakoze uriya iririya bara rindi ryijimye ni 2020-2021-2022 muri iyo myaka rero iyo mugiye mureba kuri iyi misoro itandukanye n'amahoro contribution yagiye mu by'ukuri zamuka cyane cyane muri 2020 ubona ko rental income tax ariyo yari iyoboye ariko muri mu yindi myaka ikurikiyeho property tax nayo irayobora bityo iyi misoro mu by'ukuri cyo slide yashakaga kugaragaza nuko hari imisoro iyoboye iyindi itanga umusaruro munini cyane kuri revenues ziba zikusanywa n'inzego za leta kurusha iyindi ya mahoro batubwiraga atanga uruhare ruto cyane ariko ni nayo ahangayikisha abasora kubera ko abari mu buryo butari bwiza wenda kusanywa nagira ngo rero nituza kugera mu matsinda tuze kubigarukaho ariko tutange n'ishusho mu by'ukuri ibiteza ibibazo ushobora gusanga ari nabyo bifite umumaro cyane ahubwo ari byo bigarura ikibazo mu mikusanyirize y'imisoro twakomeza muri rusange rero ngira ngo ni ibyo nagira ngo mbanze mbereke kuri ku ruhare rw'imisoro kuri budget z'uturere cyangwa z'umujyi wa Kigali ariko nanabereka uruhare rwa buri musoro ni uruhe rungana iki bityo tuze kumenya ngo uburemere bwa buri kintu turabugenderaho mu gihe turimo dutanga ibitekerezo ku byahinduka n'ibyanozwa nagira ngo rero mvuge ko turi bujye mu matsinda nasabaga ko twajya mu matsinda kubera ko nidutanga ibitekerezo hari
uri buhaguruka akavuga ikibazo cye bwite kandi wenda mu matsinda dushobora kuvugira hamwe tukungurana ibitekerezo tukanavuga n'uburemere bw'ibyo bibazo ku buryo bishobora gushakirwa umuti. Nagira ngo gusangaruke ko ku kibazo cy'uko imisoreshereze nayo igomba kunozwa ntabwo ari uburyo bugomba guhoraho busa, ariko turebe no ku ruhare rwacu nk'abasora tuvuge ngo ni iki twakora kugira ngo binoge kurushaho, kuko uruhare ntabwo ari urw'ibigo bya leta cyangwa Rwanda Revenue cyangwa MINICOFIN. No kuvuga natwe tushaka uruhare rwacu, noneho tuze kuvuga ngo turatanga ibitekerezo mu bihe buryo. Nkomerejeho rero nagira ngo mbaze niba hano dufite abantu bahagarariye cye clusters za PSF, kuko clusters zifite umwihariko ubwo muradufasha, baba bafite sectors zabo zihariye zifite ibibazo bishobora kuba byihariye. Hari ibyo duhuriraho muri rusange kuko turi abacuruzi, ariko hari n'ibindi usanga byihariye bitewe na cluster abantu babarizwamo. Aho ngaho muraza kudufasha abari muri clusters bajye ukwabo, kubera ko nk'ubu mfasha urugero, DG Emmanuel yigeze kuvuga ati iyo tubonye umuntu usarura ishyamba arihereza umuntu w'umwubatsi, ahereza ibiti umuntu w'umwubatsi, umwubatsi hari igihe bashobora kumuca amande kandi wenda uriya wundi yari afite license yo kubikora. Urumva ibyo ngibyo biri muri sekta y'ubwubatsi kurusha uko byaba muri transport, kurusha uko byaba muri hospitality. Nkaba nasabaga rero ko twakwa identifying ayo matsinda tukayaha uburyo ari bwicarane bakaganira. Icya kabiri, hari abari mu bucuruzi bwa rusange. Turaza rero nanone kugira ibindi byiciro by'ubucuruzi butandukanye batari muri izo chambers necessarily bari muri general trade, aho turi bugerageze nabo kubashyira ukwabo. Turagira amatsinda y'abantu bakeya 8 batarenze 10 kugira ngo ibiganiro bize kubyara umusaruro. Turitoramo umuyobozi umwe muri buri tsinda n'umwanditsi. Nitumara rero kubaha ibi topics muri buganireho, turahita tuziganiraho.